Ya. Sha ndakubonye. Uretse Noneho nagarutse babyeyi. Ndizera ko ibizira noneho wamenyerera urabizi. Ndabizi rwose, ndabizi. Kuramo ibyo bipapuro. Nta bipapuro mfite, usibye nta kintu mfite kindi rwose, nta na kimwe uretse amafaranga. Ayo ni amafaranga kuri wowe, abakurambere ni ibipapuro. Kuramo, kurambere aba ari akazi. Hanyuma ibimenyetso warabibonye? Nabibonye rwose, namubonye arisha ababyeyi. Ko mbona igare atari iryawe? Igare ni iryanjye rwose, ni iryo yanyambuye rwose. Igare Ahubwo ntabwo ari ahubwo iryawe. Yantwaye Amafaranga n'ingofero. wishyuye ntabwo ari ayawe. Rwose yantwaye n'ingofero, n'igare ni iryanjye Amafaranga babyeyi. wazanye hano ntabwo ari ayawe. Amafaranga nayo nari natiye, ntayo mfite rwose babyeyi, nayo nari natiye n'uwari wayangurije. Hanyuma igare ryagaragaye, ariko nyine ntabwo ari iryawe. Urabanza utunganye ibyo bibazo byose, hanyuma ribone kwitwa iryawe. Urabanza kwishyura amafaranga nyirayo, hanyuma igare ribone ryitwa iryawe. Ndabanza nyashake babyeyi, ntaho rizajya, ntaho rizajya. Naho kuko wiroga ntayabona uyu abakurambere. munsi. Genda banza utunganye ibibazo byawe. Murakoze babyeyi.